abahanga mu butunzi bavuga ko gutunga amafaranga menshi bisaba kugira ubugugu, ariko nanone ngo ubugugu bwinshi ushaka kuba bwatuma ukena. Reka kubose ugaruka ku mugugu wa mbere wabayeho ku isi, ni Madamu Hetty, umwe mu bagore batunze amafaranga menshi arenga Tiriliyoni 8, ariko umugore akaba atarigeze agura n'ibiryo na rimwe muri Resitora, akaba atarigeze yiyambika umwenda yaguze, akaba yaridoderaga amakariso n'indi myenda y'imbere. Ni umugore wakuze mu buzima yambaye amakanzu 2 gusa. Ese koko nibyo byatumye Hetty ahinduka umuherwe udasanzwe ku isi? Ni umugore wapfuye mu mwaka w'1916 apfa afite arenga miliyoni 200 z'amadolari. Ni amafaranga menshi kugeza amagingo angaya. Kuri uyu munsi yoguga ku buzima budasanzwe bwa Madamu Hetty, umunyabugugu wa mbere wabayeho ku isi, umugore wangaga kugura ibyo kurya akajya gutoragura ibiryo muri pobeli cyangwa mu maresitora, umugore wanze kugura imyenda isanzwe maze akidodera imyenda y'amakariso y'imbere, umugore wakoze byinshi kugira ngo agere ku butunzi, nyamara nabyo biza kumuhira abugeraho. Gusa si iza kumutwara ubuzima bwe. Byagenze gute kugira ngo umunyabutunzi udasanzwe w'umunyabugugu aze gupfa? Benshi banavuga ko urupfu rwe rufite aho ruhuriye cyane n'ubugugu bwe. Nge tugiye kubana muri iyi nkuru ni Akiro Kanyamibwa, ikaze aho tugiye kumenya byinshi kubigendanye n'umunyabugugu wa mbere wabayeho ku isi, ubuzima yanyuzemo, impamvu yatumye ahinduka umunyabugugu, niba koko kugira ubugugu ari byo ashobora kuba byatuma umuntu akira, nabyo byatumye Madamu Hetty ahinduka umugore udasanzwe ku isi yose muri rusange. Ni umugore wanditswe mu bitabo bidasanzwe ku isi nk'umunyabugugu wa mbere wabayeho yaba mu bagabo ndetse n'abagore. Ni umugore wakoraga bizinesi atitaye ko ari umugore, agakorana n'abagabo, agakora n'indi bintu bigiye itandukanye. Madamu Hetty yavutse mu mwaka w'1835 apfa mu mwaka w'1916. Yahindutse umugore wa mbere ku isi watunze amafaranga menshi. Uyu mugore wavukiye mu muryango w'abakire ngo baza kumusigira amafaranga menshi, ntiyigeze atesha agaciro, ahubwo ngo aya mafaranga yari yakoresheje maze aza kwimukira muri New York, ajya gushinga amakampani agiye atandukanye, ashora imari mu bikorwa bigiye bitandukanye kugira ngo amafaranga se yamusigiye wari umuherwe azayabyaza umusaruro. Ni umwe mu badamu badasanzwe babayeho ku isi. Ni umudamu wakoze ibishoboka byose kugira ngo yubake izina rye kandi ridasanzwe. Gusa bitunganye cyane, uyu mudamu ntiyigeze asesagura n'igiceri na kimwe cy'ijana mu bikorwa bidafite agaciro. Uyu mudamu ni umwe mu badamu badasanzwe babayeho ku isi, aho tuzi ko abadamu bagera mu bikorwa byo kugura ibirango by'ubwiza, amakanzu meza, imyambaro myiza, inkweto nziza, kuba mu mazu meza, ibikoresho byiza, ndetse kuba mu buzima buryoshye bitewe n'uko bafite amafaranga. Gusa kuri Madamu Hetty wese uko byari bimeze, ni umugore wambaye amakanzu 2 gusa kuva yamenyekana kugeza apfuye. Ni amakanzu y'umukara kandi amakanzu adasanzwe. Ni umudamu wakoze buri kimwe cyose kugira ngo yiteze imbere. Ni umudamu utaraguraga ibyo kurya. Turabizi neza ko mu maresitora hari ibiryo abakiriya baba basize. Ibyo biryo nibyo Madamu Hetty yajyaga gutunganya maze akabigarura abo muryango we. Akavuga ko bitari ngombwa ko umuntu ajya kugura ibyo kurya mu gihe ahandi hari abo babijugunye. Ni umugore wakoraga ibishoboka byose kugira ngo ahangane n'abagabo. Benshi tuzi ko amabizinesi nk'aya ahira abagabo, ariko Madamu Hetty we ntiyatekerezaga ko ari n'umugore, yarahanganaga cyane. Mbese muri we yari afite ibitekerezo bya kigabo. Hari n'abo abantu benshi bahira bavuga ko uyu mugore kimwe mu bintu byatumye akomeza kubika amafaranga ye menshi hari uko ngo uyu mugore yagize ubugugu. Ni umunyabugugu wa mbere wabayeho ku isi. Sibyo gusa kandi Madamu Hetty yari umwe mu bantu bakunda imbwa ye cyane. Gusa bitunganye cyane n'ubwo yayikundaga cyane ngo nayo ntiyashoboraga kuyigurira ibyo kurya. Yajyaga kurwanira inyama zasigajwe n'amabagiro hirya no hino muri New York. Ari umuherwe udasanzwe, atunze ayo mafaranga yose ari mu mabusheri, ari kurwanira n'abandi bantu inyama cyangwa amagufwa. Ahubwo navuga ko uyu mugore yigeze gufungwa azira ko ari kurwanira inyama n'amagufwa n'abandi bantu bari aho ngaho na ba nyiri mabusheri cyangwa ba nyiri mabagiro. Ni umugore agaragaje kwerekana ko iterambere ry'umuntu rari ridashingiye mu kwishimisha. Ikindi kintu kidasanzwe kuri Madamu Hetty ni umugore wabayeho mu buzima aho atigeze n'umunsi n'umwe yoga amazi ashyushye, kuko yavugaga ko ngo koga amazi ashyushye ari umurebwe bihenze cyane. Uyu tugereranyije n'ikindi gitsina gore cyose ku isi, niwe mugore wabayeho neza atekereza ko ibintu by'ubwiza bitamureba. Uyu ni umugore wabayeho yambaye amakariso yidodeye. Ni ukuvuga amakariso yidodeye ni mu gihe yari ari umwangavu, hahandi abakobwa bari gutekereza ko bagomba kuba mu buzima bwiza kandi ubuzima buhenze. Uyu yiguriye amakariso. Uyu nguyu nawe byaje gukunda maze aguja gushakana n'umugabo nawe umuherwe cyane. Ibi ni byatumye Madamu Hetty areka ubugugu bwe cyangwa areke gukora imishinga igiye itandukanye, ahubwo yakomeje gukora. N'umugabo we babanaga yambaraga amakanzu 2.
niyigera agahindura ikanzu. Benshi bakavuga ko ngari umugore wanukaga cyane bitewe nuko ngahoraga mu mwambaro umwe, gusa bakavuga ko kugura imyenda myinshi nta kintu bimaze. Uyu mugore bivuga neza ko yigeze no kugira ikibazo umwana we agakora accident, bamwaka amafaranga yo kuba bagira ngo basane kuguru ke akanga kuyatanga, ahubwo akirirwa ari kwirukanga ari gushaka umuntu wamuvurira umwana ku buntu, bikaza kurangira umwana w'umuhungu acitse ukuguru. Ni umunyabugugu udasanzwe cyane ku isi. Madamu Hetty niyo yabaga akuriye kure cyane y'akazi, ntiyaguraga ibiryo birenze amafaranga 500 y'amanyarwanda, kuko ngo yatekerezaga buryo ki mu rugo rwe yasize ibiryo byinshi, agatekereza amafaranga agiye kwishyura ibiryo bikamucanga cyane. Uyu mugore binavuga ko no mu rupfu rwe ibingi ushaka kuba byagezemo nabi bitewe n'ubugugu bwe, ngo n'umukozi wari wakamejeje ashaka ko ngo uyu mugore amwongeza amafaranga, nawe akamubwira ko nta mpamvu namba yatuma amwongeza amafaranga. Uyu mugore rero mu wari uri mu burwayi budasanzwe bitewe n'uko yari amaze gusaza, ngo yaje gutongana n'umukozi we, maze bivuga neza ko ashobora kuba yarishwe na stroke. Udutsi tw'amaraso turi mu bwonko turaturika, maze aza kwisanga yapfuye. Nubwo uyu mugore yapfuye, gusa n'umwe mu bagore bari barabayeho nk'abantu bifuzaga kugira iterambere ridasanzwe mu mafaranga no mu bindi bikorwa. Benshi bamufatiraho urugero bavuga ko gusisagura bitatuma umuntu agira ku kintu na kimwe. Ni umugore utangizaga n'igiceri cy'ijana, reka tuvuge ijana mu gihugu cy'u Rwanda. Ni umugore wakoraga ibishoboka byose kugira ngo ahinduke umuntu udasanzwe. Ni umugore wiyubakaga, akubaka ibikorwa bye, agahinduka umugore w'umumiliyoneri udasanzwe. Madamu Hetty ni umwe mu bagore bakoze ibishoboka byose bubaka iterambere rye, nta muntu n'umwe ashingiyeho. Ni umugore abanaga n'umugabo we, nyuma y'umugabo babanaga akamufata nk'ibintu biri aho ngaho. Ni umugore wakoraga ibishoboka byose kugira ngo we n'umugabo we bubahane. Gusa nanone Madamu Hetty yapfuye urupfu rubi. Amafaranga yose yakoreye ntibigeze bamushingurana, ahubwo ngo uyu murage yasigiye abana be w'amafaranga, mu bana be bose ntawigeze amukurikira. Abashakashatsi bavuga ko Madamu Hetty nta mwana wigeze amukurikiza mu bugugu no mu biryo yakoraga. Ariko nanone ngaba n'abana babayeho mu buzima bwo kudasesagura amafaranga, abana babayeho bazi neza agaciro k'amafaranga, abana bakoresheje amafaranga neza, bakomeza kuyashora mu makampani agiye atandukanye, bagafashamo n'abakene bagiye batandukanye. Madamu Hetty agaragaza buryo ki isi dutuye ari ahantu heza cyane, gusa nanone ugejeje kugira ubugugu bwinshi cyane ushobora kuba byakugiraho ingaruka. Abashakashatsi baragira bati umuntu wese usesaguza amafaranga menshi mu bintu bidafite akamaro ntashobora gutera imbere. Yego, urugero rwa hafi rufatika no rwa Madamu Hetty ariko se nanone ko umuntu ashaka amafaranga kugira ngo abeho neza, agaragare neza mu bandi, agure imyenda myiza, bwugize ubugugu nka bwa Madamu Hetty byakumarira iki? Ko amafaranga yose ushobora kuba warakoreye nta kintu na kimwe yakumarira. Uyu nguyu atekereza ko ibyo anyuramo byose bya buri munsi ari ibintu bidasanzwe. Madamu Hetty yigeze kubwira abantu ko nta mpamvu n'imwe yo gusesagura amafaranga. Ni umugore utageze asesagura amafaranga ari kugura amaherena, ari kugura ibirango by'ubwiza nk'impeta, ibikomo n'ibindi. Ni umugore kandi utageze asesagura amafaranga ari kugura inkweto nziza, amakanzu meza, imyenda y'inyuma myiza, cyangwa ibindi bintu bitandukanye abagore bakunda kugura. Uyu akaza gufatwa nk'umwe mu bagore bagiraga ubugugu cyane, gusa abandi bakaba baramufatiye urugero rugira ruti burya koko kugira ngo umuntu agere kure bisaba kwitwararika no gukora ibyo benshi batakura. Ibi kandi bisaba ko waba uri umuntu udasanzwe. Si ibyo gusa kandi bisaba kwigomwa. Madamu Hetty yigomwe ubuzima bwiza bwo kugura imyambaro myiza, nyamara aza ko imyaka myinshi irenga 80 arya ibiryo byasigaye mu Resitora n'ahandi hantu hagiye hatandukanye muri pubeli. Turabizi neza ko ari ukuntu abakiriya baza kugura ibiryo barangiza bakabisigaza. Ni ukuvuga ko uyu muherwe wari udasanzwe ufite arenga Tiriliyoni 8 z'amafaranga y'u Rwanda yakoraga buri gikorwa cyose, maze babandi bafite nk'ibihumbi 100 by'amafaranga y'u Rwanda bakajya guhaha ibyo kurya bakabisigaza, wowe ibyo byo kurya akaba ari ibyo arya. Ibi bigaragaza uburyo cy'amafaranga y'umuntu yakunze cyane ashobora kuba yamubera ikigirwamana kidasanzwe, kandi uburyo cy'uwo mugore yakoraga buri kimwe cyose kugira ngo yiteze imbere. Ese kuri wowe wakwemera ko nka Madamu Hetty wabaye ubuzima bw'ubugugu budasanzwe ariko nyamara akaza gupfa afite Tiriliyoni 8? Benshi baragira bati n'undi amafaranga ntiyigeze ayarya. Wakuru utekereza ko kubaho nka Madamu Hetty byakumarira iki? Turi muri comment section. Ngiye twabanye uyu munsi ni akiri kanyamibwa. Stay safe, be blessed, we love you.